Nkurikirana, ni ingenzi kuri wowe ndetse ni ingenzi kuri twese yuko you can subscribe, ugasharinga video yanjye ikabonwa n'abantu benshi, biranshimisha. Gusa uyu munsi wa none ntabwo nibuze kuba nahagarikira kuri ibi ngibi gusa, kubera yuko uyu munsi tugiye kureba neza neza akamaro ka Phonex muri telefone y'abantu, ko abantu benshi bashobora bibaza bakanavuga se, bakibaza impamvu Phonex iba muri telefone zabo, ndetse na rimwe na rimwe bakabona nta kamaro ifite. Ariko ibi ngibi ndakubwiza ukuri, wibaza nabi, uranibeshya, kuko bita Phonex muri telefone yawe ni ingenzi koko. Urugero, iyo ufite WhatsApp yawe ariko itaba yadownloadinga ama application cyangwa se yadownloadinga amavideo cyagihe wayapostinze, iyo ufite iyi application bita Phonex, ariyo iyi ngiyi nk'uko turi kugenda tubibona, ariyo iyi ngiyi nk'uko turi kugenda tubibona, iyi ngiyi Phonex, iyi application ikoreshwa cyane cyane igihe uri kuba washaka kuba wabika ibintu kuri telefone yawe. Ese ushobora kuba ukoresha WhatsApp, ariko kuba ukoresha WhatsApp ntibivuze yuko ushobora kuba ufitemo application cyangwa se bita status saver, cyangwa se icyo bita n'indi application yiyongeraho iyo ufite WhatsApp itadownloadinga amastatus. Ariko iyo ufite iyi Phonex birabaye kuba wayikoresha yonyine, ugakoresha na WhatsApp, kuko ibintu byose byabereye kuri WhatsApp cyangwa se bakoherereje kuri WhatsApp cyangwa se status zagiye zijya kuri WhatsApp, ubisanga hano muri Phonex. Reka tubirebe. Hano muri Phonex turasangamo ibintu byinshi bitandukanye. Kanze mbikwereke. Dore ni ibi ngibi byose. Uko uzakoresha ibintu byinshi kuri WhatsApp, indirimbo uzumva, amafoto uzareba kuri WhatsApp azaza yibika ngaha muri Phonex. Ama application menshi uzaba ufite uzasanga ngaha muri Phonex. Ndetse si ibyo gusa, aha ngaha neza neza umenya uko batiri yawe ihagaze, ari nabyo dore ni ibi ngibi uko turi kugenda tubibona. Ibi ngibi rero ndi kugenda nkwereka, ni kubwira ko uyu munsi wa none nagarutse ku kamaro ka Phonex nk'ibisanzwe. Gusa nubwo benshi bibaza neza neza ko Phonex nta kamaro ifite muri telefoni zabo, bibeshya cyane rwose. Icyo nkusaba, niba ukurikirana video zanjye, kanda subscribe, ubundi ukande ku nzogera, dukomeze kubana. Uyu munsi nababwira ku kamaro ka Phonex, nkubwira ko aho waba uri hose komeza ukanda subscribe, ukomeze kubana nanjye. Yumva kuri mikoro ni Master J nk'ibisanzwe. Ufite ikibazo, igitekerezo, urajya muri comment ube wanyandikira, hanyuma ndagusubiza bidatinze. Ndabashimiye.